Icyumweru cyiza abakristo bavandimwe, ni icyumweru cya 11 cyo mu bihe bisanzwe by'umwaka. Amasomo tuzirikana nayo kudushishikaza mu mutima wacu kurushaho kwizera, kurushaho kwemera, kurushaho kureba ubuzima ku buryo bwiza, aho kubureba duhangayikishijwe n'ibyo tubona bya buri munsi. Ariko rero biranumvikana, ni ndetse muri twe utagera igihe akabona ibyo ari gukora, ibyo ari kubiba, ibyo ari kwigisha nk'ijambo ry'Imana, ibyo ari mu buzima busanzwe wenda bwo kurera, gukuza, ukabona bisa nkaho nta mbuto birimo byera. Ni ndetse muri twe utagera igihe ukumva wacitse intege, ukavuga uti wenda hari ngomba kuba ibi ngibi ntaho bizaganisha. Cyane cyane muri kino gihe cya coronavirus, aho twagize dutya tukabona ko burya bwose imbaraga z'abantu, ubushobozi bw'abantu byose bishobora kuba ubusa mu kanya nko gato nko guhumbya. Ariko si n'ibyo gusa, hari n'igihe wenda ujya kubona uti na Kiliziya ubwayo ko tubona yigishije ijambo ry'Imana, abona ibyo bakunda gushinja Kiliziya bati rwose hari igihe yagize ubushobozi, ari igihangange, ariko ntiyigishije ubumwe, ntiyigishije ubwumvikana, ntiyigishije ubwiyunge, ahubwo bamwe bati yazanye n'amacakubiri n'ibiki byose. Kandi ugasanga bari kubivuga nabo ari abakristu muri iyo Kiliziya nyine, cyangwa se mu yandi matorero, ariko bakajugunya ikibuye kuri Kiliziya kandi nabo barimo, kandi nabo babereye abana, kandi nabo bagomba kubera nyine abubaka iyo ngoma. Mu gihe rero abantu baba basa nkaho nta kiri kwera, baba basa nkaho ntacyo biri gutanga, nta mbuto zigaragara, ubona abantu bacitse intege, noneho ukabona wenda no mu buzima busanzwe ko biriya ntabwo bigarukira gusa ku byo wenda uba ubona, ahubwo no mu mubiri ukaryama ukumva udashaka kubyuka, ukumva ubunebwe bwakwinjiyemo, ugacika intege uvuga uti ntaho biganisha, ibi ngibi reka tubyihorere. Yesu ari kutubwira ati oya, ingoma y'Imana ntabwo izatangira mwageze mu ijuru. Ingoma y'Imana iri gutangira muri mwebwe none kandi aka kanya. Ariko icyo mugomba kwemera ni ukwemera ko iyo ngoma y'Imana atari mwebwe muyubaka. Iyo ngoma y'Imana iriyubaka kubera ko imbaraga za Roho Mutagatifu arizo zigenda ziyizamura muri ubu buzima, arizo zigenda ziyubaka muri ubu buzima, arizo zituma nawe utekereza ko nta mbuto ziri kwera, ugomba kumenya gutegereza, ngo ukamera nk'umuhinzi wa wundi utegereza igihe Imana ubwayo izarumburira imbuto. Icyakora umuhinzi aba agomba kubiba, akabiba imbuto. Umurimo w'umuhinzi ni uwo kubiba imbuto, ahasigaye Imana ikikorera ibisigaye ku buryo twebwe tutumva. Nicyo rero amasomo y'uyu munsi atubwira. Irya mbere turayisanga mu gitabo cy'umuhanuzi Ezekiyeli, umutwe wa 17 kugeza kuri 24. Naho isomo rya kabiri turarisanga mu ibaruwa ya kabiri Paul Mutagatifu yandikiye abakristo b'i Korinti, umutwe wa 5:6 kugeza ku 10. Naho ivanjiri nyine ni utugani tubiri tugufi mu ivanjiri ya Mariko, umutwe wa 4:26 kugeza kuri 34. Ikibazo cya mbere rero, kuki twiheba? Kuki ducika intege? Haba mu buzima bwa buri munsi, haba no mu buzima bwa gitumwa. Paul Mutagatifu muri iri somo rya kabiri aratubwira impamvu. Aratubwira impamvu nta yindi, ni uko kuba tukiri muri uyu mubiri dusa nk'abari ishyanga kure ya Nyagasani. Twiheba kubera ko twibwira ko muri uyu mubiri cyangwa muri ubu buzima turi twenyine mu kubaka ingoma y'Imana. Twiheba
kubera ko dutekereza ko dufite imbaraga wenda zidasanzwe zagombye gutuma byose bigenda uko twe tubishaka, bitagenda uko ushaka, ukavuga uti ntacyo bizatanga, hakazamo kwiheba. Turi muri ubu buzima aho byose bitagenda uko tubyifuza, no tukamenya ko turi mu ihanga, tukanitekereza ko n'Imana nayo yadutereranye, kandi Imana yo irahari. Imana ntabwo isinzira, iri kumwe natwe. Twiheba kandi kuko tugendera ku bushobozi ngo bwacu. Muri iyi si dushaka gukora byose Imana itabirimo, tukibagirwa ko turi ibiremwa, kandi niba uri ikiremwa ugomba kugendera ku wakuremye. Niba wakuremye umushyize ku ruhande, nibwo nyine uzaga mu kintu cyo kwiheba. Yezu aratwereka inzira yo kuva muri uko kwiheba, ni ukumenya ko ingoma y'Imana tugomba kuyubaka no muri iyi si turimo. Ntutekereze ko uzayubaka ngo wageze imbere y'Imana nyine, itangira none ikatuzamukiramo, nk'uko iyi ndirimbo ya Padiri Theophile Murengera-Ntwari muri diyoseze ya Cyangugu atubwira ati ingoma y'Imana iri muri twe, nta kuyishakira hanze, ariko tugomba nyine kwemera ko iturimo. Bigakuzwa bite rero? Niho Yezu nyine ahera kuri iyi vanjiri, akaduha iyi migani ibiri. Uwa mbere ni umugani w'imbuto ikura yonyine. Uwo mugani tuwufite mu ivanjiri ya Mariko honyine. Uwa kabiri ni akabuto ka sinapisi, dusanga no kwa Matayo, tugasanga no kwa Luka. Buri wese ku bwe buryo, ariko nibura ukabona nyine ko uwo mugani naho handi uhari. Uyu mugani uruzuza, cyangwa iyi migani yombi iruzuza uwabanjirije iyi ngiyi muri iyi vanjiri, hahandi Yezu atubwira wa mubibyi wagiye kubiba imbuto ze, akabiba mu butaka ubumeze gutya ubumeze gutya. Muri make akatubwira ko ukwera kw'imbuto iyo ni nziza, kuko iyo mbuto nziza ni ijambo ry'Imana. Ukwera kw'imbuto guterwa ahanini n'ubutaka yabibwemo. Noneho muri iyi migani baratwereka rero ubwo butaka imbuto igomba kubibwamo ni twebwe. Niba turi ubutaka bwiza, buzera imbuto nziza. Niba turi ubutaka bw'amabuye cyangwa bufite ibindi bibazo, imbuto ishobora no kuma itari yazamuka. Ubutaka iyo mbuto ibibwa ni ijambo ry'Imana. Noneho rero ubwo butaka niba ari bwiza, Nyagasani aratubwira ngo wowe mubibyi, icyo usabwa ni ukubiba imbuto. Aho kwiheba, izera Imana, ibisigaye izabikora ikoresheje Roho Mutagatifu wayo. Hashize imyaka myinshi nari ngiye guhabwa ubudiyakoni. Icyo gihe iwacu mu muryango havuka ikibazo, mama ajya mu bapfumu. Umurenge hose bagasakuza bati umwana wo kwa mwarimu, umwana wo mukateshiste, umwana wo kugiye kuba padiri, umwana w'ibiki n'ibiki, umuyobozi w'imiryango remezo, umukuru w'inama, dore noneho na nyina wabo yagiye mu bapfumu. Njya mu biruhuko mbona ari uko bimeze, noneho nsubira mu seminari nkuru nahangayitse, umutima wenda kumvamo ni gute koko mama yatinyutse ate kujya mu bapfumu. Ubona ari ibintu nyine bisa nk'ibishebeje, kandi abantu burabizi burira ukanta ariko kose, kuko inabi turimo niyo ituma tugenda dusebya abandi. Umwana wawe ukantuka agatuma abantu barebera ukantuka, ngo dore ngo no kwa kanaka nibi nibi. Ngenda mu seminari nkuru nsa nk'uwataye umutwe, sinsinzire, nkajya nibaza icyakorwa, kuko twari twagejeje kuganira ukabona mama rwose atabyumva. Noneho njya gusura umubyeyi w'umubikira, umwene bikira wari inyumba hakurya hariya. Noneho abona mpangayitse, mubwira n'impamvu mpangayitse. Umwene bikira arambwira ati ariko ndagira ngo nkubwire ikintu kimwe gikomeye. Uri gutekereza ko mama wawe umukunda kurusha Imana? Uri gutekereza ko ibyabaye mu muryango wanyu Imana itabizi? Atumva rero nkubwire,
byose bishyire mu biganza by'Imana. Bareba ukuntu iri bugire amahoro, naho ubundi nawe ushobora kuza kurwara kandi ari wowe byitiye kubera gutekereza ko ufite imbaraga zo gukemura ibibazo byose. Amaze kubimbwira aba nk'aho ari ikintu cy'ikibuye gimanutse mu mutwe, batari ko kubundi wa mugani. Ubundi guhangayika, guhagarika umutima, kudasinzira, kutarya no gusenga nabi kuko igihe ntabwo ushobora gusenga neza, ni ikindi guhindura kuri iyi situwasiyo ndi. Ku mugoroba hari ku cyumweru dutashye, twari dufite ishengera ku mugoroba, tugiye gushengera navuga nti umva rero Mana, usubira mu magambo uko uwo mubyeyi yari yayambwiye. Byose ndabiguhaye, ahasigaye ukora ibisigaye. Ndababwira ngo iyo saha yarangiye, umutima wanjye waruhutse wese yagiye mu mahoro. Nta minsi myinshi yakurikiyeho barantelefona bati uzi n'ibindi, bya bindi byose ama yabishingutsemo. Dushimira Imana, turayisingiza kuko sembuga ntibya ntabwo ari imbaraga zanjye. Icyakora iyo ntabirekurira Imana, wenda byari kumya gukura muri nye bikaba byatsa n'ibindi bibazo, ariko maze kubirekurira Imana, Imana yikoreye ibisigaye byose irabirangiza. Umukristo rero agomba kumera nk'uwo muhinzi. Wowe genda ubibi. Niba ari ugusenga usenge, niba ari ugusaba usabe. Wowe genda ubibi. Niba ari ukwigisha ni wigishe, niba ari ugukora ni ukora icyo ugomba gukora. Utegure gusa ubutaka bwawe bube bwiza. Ahasigaye wirekurira Imana, ibisigaye Imana izabikora. None se ubundi ninde kuba wahangayika? Uzi uburyo umusatsi ubwawe ukura ku mutwe wawe? Wari washobora gukanura amaso ngo ubone inzara ziri kuzamuka zigenda zikuru zireba? Uko rero ubwo buzima bwikora muri twebwe, urabona ubuzima bwose bukomoka ku gutera. Hari akabuto gaterwa, bisigaye bikikora. Ninde ushobora kuvuga ngo ngiye kugenda ndeba umuntu utaka umuntu uteye intambwe ku ntambwe, uko akana kagenda gahinduka umuntu mu nda w'umubyeyi wako? Ariko Imana ifite ukuntu ibyikorera, igihe kikazagera cyo gusarura nyine kigeze, umwana akavuka. Ubuzima bwose butangirira kandi uko busa, ariko iyo dusabwa no kuvuga ngo, kandi nta nubwo tunabyibazaho akenshi. Uzarebe nk'iyo by'umuhinzi nyine azi ko agomba kubiba, yarangiza akajya ko nta byatsi bibi birimo, agakora icyo agomba gukora, ahasigaye ibindi birikoramo. Aho ngaho ubuzima bugenda bwikoramo. Rero uyu mugani wa mbere ikintu dukomeje kudushishikarizamo ni ukutubwira ngo nimwizere Imana, gire confiance, mwumve ko umurimo wawe niba wakoze icyo ugomba gukora, ibisigaye ntibikureba, ibisigara bireba umuremyi wa byose. Akanatubwira rero ati iyo ngoma y'Imana igenda ikura gahoro gahoro. twifuza ko ibintu biba ako kanya kandi bigahita birangira. None se n'umuhinzi azi gutegereza? Turebe na Yesu Kristo ubwe yabibwiye ijambo ry'Imana, mu maso y'abantu bari bazi ko byarangiye. Ariko ubu kuba mpagaze aha ngaha ndi kuvuga kuri Nyagasani Yesu Kristo, ni uko ijambo ry'Imana ryeze imbuto nyinshi kuruta ibyo twe twatekerezaga. Kuba Kiliziya yarakwiriye isi yose, igihe atera ku musaraba avuga ati imbuto irapfuye birarangiye. Ntibari bazi ko muri ya minsi 3 ya mbuto ari igiye gusohoka ahubwo mu gitaka, ifite ububasha n'ubushobozi. Ushobora kwirekurira Imana ukumva ko ariyo igomba kurangiza umugambi wayo mu buzima bwacu. Bikunze kutunaniza, ariko nyamara niyo nzira yonyine ishoboka. Kuko tumaze kumva ko Imana ari ikuriye byose, umubyeyi azavuga ati ngiye ndabyara abana, mbaho uburere ngomba kubaha, ariko kugira ngo bazabikurikize singiye biturukaho, bizakomoka ku ngabire y'Imana. Uhagumye ugasenga kugira ngo Imana ibirangize. Kiliziya ifite ukuntu ibikora. Nyuma sakramento dutanga bakunda kwibaza ati ariko kuki bagumya kubatiza abana kandi bigaragara ko bamara kubatizwa abenshi ntibagaruke? Cyangwa abandi bakajya bagaruka kubera ko bavuga ngo nintajya mu muryango remezo ntabwo nzabona kiri, ntabwo uzabona kiri. Ntabwo ari kujyaho kubera ko umutima ubwira ngo kubana n'Imana ni byiza. Uvuga ati nutabikora, nudatanga ituro, ntabwo uzabona kiri. Uko kwemera ko gushingiye ku gutegekwa cyangwa se ku gahato, ni ukwemera nyabaki.
aho abana bakomezwa hagaruka bangahe nyuma iyo byarangiye ukabyibazaho. Kiliziya iratubwira toya, imbuto yabibwe iri mu mutima w'uwayakiriye, ibizakurikiraho ntibikureba. Wowe komeza ukore umurimo wawe, niba ugomba kwigisha wigishe, niba ugomba kurera urere, niba ugomba gusenga usenge, ariko ibisigaye Imana izabyikorera. Izabikora rero bigera ubwo byera imbuto zidasanzwe, noneho ngo n'inyoni zo hirya no hino zize gukora ibyari byayo muri cya giti cyakuze kikaba inganzamarumbu. Mu isezerano nako mu gitabo gitagatifu, inyoni bisobanura amahanga atemera, cyangwa se amahanga ashobora kurwanya ko ingoma y'Imana yinjira mu mitima y'abantu. Abona mu gitabo cy'intangiriro batubwira umukurambere wacu Aburahamu ubwo yiyemeza gutura igitambo Imana kugira ngo bagirane isezerano, ngo hari inyoni zo mu gasozi zagumyaga kuza gushaka kubuza ko iryo sezerano n'Imana rikorwa. Noneho hakagomba kuboneka rero nyine uburyo Aburahamu agumya kuzirukana kugira ngo bigire ubwo noneho rya sezerano riza gukorwa. Izo nyoni zo mu kirere bishushanya ba bandi bose, bya bindi byose bishobora kubangamira ivanjiri kugira ngo ikure muri twe. Bishobora kuba ari ingoma z'iyi si, bishobora kuba ari abantu bakuri hafi, bishobora kuba ari ibintu byo muri iyi si bishobora kuturangaza, ariko wowe nukomera kugira ukwizera, ngo na za nyoni zo mu kirere zizaza zijye munsi y'icyo giti cyangwa se zijye mu mashami yacyo. Ni ukuvuga ngo n'arya amahanga yose azahinduka agana ivanjiri. Ibyo Yezu bivuga azi aho yaganishaga, kuko intumwa zashoboye kwera imbuto nyinshi atari uko zari zifite imbaraga, oya, zari zaragize gusa akagemwe kazibibwemo, noneho zishobora kubona ubushobozi bwo kujya kwamamaza, zitangiye kuvuga, Imana ikajya yikorera ibyayo, abantu bagatangazwa n'uko ya ngoma y'Imana iri gukwira hose. N'uyu munsi rero aho gucika intege, Yezu aratubwira ati wowe ufite imbuto ikurimo, kora ibishoboka aho gutera ibuye ku bandi noneho batuma imbuto zitera, ahubwo uvuge uti noneho jyewe ngiye gukora ku buryo imbuto zera muri njye mbere na mbere. Ni ukuvuga ngo ngiye kwishyira imbere y'Imana, imbuto nizimara kwera muri njye nzashobora kuzigeza no ku bandi. Mutagatifu Francisco yasize yagiye kwigisha mu mujyi umwe witwa Spoleto mu Butaliyani, ari kumwe n'abandi bafurere barimo Frere Elia, ubwo bari bagitangira rwose umuryango w'Abafransisikani. Noneho atangiye kwigisha akabona abantu bari aho bari kubaseka, ukuntu bambaye, ukuntu basa n'iki n'iki. Noneho Frere Elia aramubwira ati umva muvandimwe Francisco, aba bantu ni ibivume byarangiye, twigendere, nta mpamvu yo kubataho igihe, cyangwa basi tubasabire bazahinduke. Francisco aramuhindukira aramubwira atoya, yewe nawe twisabire, kuko niduhinduka neza nabo bazahinduka. Nibyo, yewe nawe dukurikira ijambo ry'Imana y'iki cyumweru twisabire. Nidushobora kwemera ko imbuto y'Imana iturimo, tugashobora kwemera ko iri kuzamuka muri twe gahoro gahoro, tugakora uko dushoboye kugira ngo iyo mbuto yere nyine kandi igere kure, ikizakurikiraho ni ikihe? Ni uko n'abandi bazareba uburyo turiho maze bagahinduka bakemera Imana. Iyo mbuto y'Imana yibwe muri twebwe igomba kugenda ikura, ngo twaba dusinziriye, twaba turi maso, niba no mu gusinzira kwacu twizeye Imana, ibyo bizakura nta kabuza, atari uko twe twashyizemo imbaraga, ahubwo ari uko Imana yikoreye umurimo wayo. Kuri iki cyumweru abakristo bavandimwe, iyo mitwaro yose, ibitunaniza, ibiduca intege, ibiturangaza, byaba ibiturutse hanze, byaba ibituri mu bwacu, intege zacu, byose tubizane tubishyire mu mutima wa Nyagasani Yezu Kristo. Tumwe tuti umva jyewe icyo nshoboye ni ukubigushyira imbere, ibisigaye nzi neza ko uzayibyaza umusaruro mwiza, kuko wowe ushobora guca inzira aho abantu batekereza ko nta nzira ishobora kuhacika. Imana ibagirire neza kandi ibahe umugisha, ibahe kugira icyumweru cyiza cyuzuyemo ubuntu, ukwizera n'imbaraga z'Imana.